Simfe ngo ni uko ncuruza n'aka kazi ndimo, mbona katazanampira neza. Ariko wabyaye umukobwa we se nka ziriya ko ari inoge, uriya mwana n'uriya mukobwa we, ha sha nzayibarageze. Biza bite se gisaza? Mama, iki gisaza ra? Igisaza ni igisitari. Ongera sha. Sha, uretse nawe. Ni amahoro se. Amahoro kabisa. Ese ko wishimye isura bwawe? Shamba nakubiswe mani. Ngiye gushaka imiti mani. Imiti? Imiti. Se mani kizehe? Nta kintu kimeze nk'igifege se. Ifege se. Ifege mba naraburishe. Reka ntabwo yabura. Bimeze bite se? Sawa sawa mwa. Nase kumvira agafege kamwe. Kada naraburishe naraburishe. Reka isakasake, ntabwo ukora no muri Bahima ariko. Manisha wa mbere. Nta kintu kirimo, naraburije mani. Ahubwo mubonye mugenda mwidaringa. Nese ubundi. Base. Iki gipeti cyo ni icyahe mani? Iki gipeti se, iki gipeti cyavuye Gasamagu ejo bundi, ubu ngubu cyaje ku muhanda. Ntabwo cyabaduteza se. Reka Reka reka. reka. Iki kintu ni ikijima. Ntabwo cyabaduteza. Reka ipeti yabaye gahunda. Mwese mani, iki kidada se sha? Ikiganza cyo nagikuye yewe, ntaragoranye kugira ngo Aho abure. tuba wabonye. Uramuzi? Uyu ni umwana wa City Tower. Shakaze sha, nimurebe sha, nimurebe sha, mutaburize sha, nibura Aho se n'agafege turabura. mani, n'agafege mani. Turabura agafege ndagafite, wowe ujye kudukozamo akantu. N'igikamba buriya najyaga ngira n'igikamba, ariko nta kintu none. Igikamba, No natotoye n'imigongo mani, none se Ati mani urabizi. Debi usigaye unywa n'igikamba. Reka, igikamba njye ntabwo Yari atanakwiyemera. Ntabwo njya nkumenyera. None se Iyo umva byatsi. viye. Rero bana nicomotse nje no kukureba. Cyangwa hari n'akantu ufite ngo tubanze twikaye. Hasigaye ibintu bya he, tubanze twikaye muri izi subuye. Hasigaye iby'amafege yo. Aha na Mukamusana twamufata. None se iki gipeti cyo nta kintu kibwi? Peti nacyo ntareba ikigomba kwivuga nyine, cyo se n'ikibizi ntabwo kiba cyahuye n'umusaza. Kavutse. Ntabwo turamubonye. Ego mpfiro. Narinzi. Urumva ariko ukuntu gifite n'izina rya danje mani. Cyo rwose. None se man nta buceri se? Ariko se ubundi wowe man. Hasi ndeba yambaye amapantaro abiri, turakuramo imwe tuyigurishe. Hari umujeni ngiye gufata, sibyo? Manisha arindwi se. Wari umujeni ngiye gufata ko mbigukorera ngarutse. Hanyuma nkungukira he? Nyine banza nkwereke, sibyo? Ngenda kuzanira agakeke konyine, sibyo? Uraniza arindwi ngenda mufata bite nguzana agakeke kose. Sma. Hariho nizere. Agakeri naga. Agakeyi? Agakeyi ni ka kandi k'abakoma akikakuzanira urahita ujya muri furi z'iminsi iyi ibiri. Hanyuma mubone uko munsaho. Reka nakugusara ko se nawe umuntu unyizera ko ibyo bintu nabikora. Ntabwo twizera koko. Sha ariko sha reka banze mubwire. Hari umukobwa naraye nanjye naraye mpaye imfungo zanjye, urumva ubu ngubu nari ndi hano mu muhanda, nari ngize ngo burambonye mwidaringa, ndavuga nanjye nizo mpamvu wabonaga nambaye na marinete yanjye, ndavuga nagire ngo mbone ukuntu mufata, ariko nimufata do ni kwivi. Ni kwivi. Buriya ntabwo banza Agufitiye ubuceri. Ego ko Ahabwo si do hamaze iminsi. Nta nimero se ufite ngo umukoringe mwana? Ehehe, byihoreye iriya Eh, karamani. Mm. Nanjye nizo mpamvu ntazongera kugira impuhwe wa kintu. Ese Na mani ibiceri mbani nabyo wa kintu. Twamukoringa nyine. Tumurabura dusange hano. Akatusanga hano. Twanamukoma ariko nta muntu ufite ubukarosi. Mbasha reba buriya njye ntago njya mbuririza iyi si n'inkende iba yibereye aha. Reka reka. Yaba ari inkende ariko wowe yashe. Ahubwo wari waturaburije mwana. Izo njuga ntago zamfata ubwo mwana. tujyane mwana ubanze dusumbire akantu ibindi uzi ko nitumara kunywa akantu tuze tubona n'uburyo turacora imirongo. Reka tubanze dukore ingo. Reka nze mbahamagarire hari umujyama wanjye bamwita Rufendeke muramuzi se? Rufendeke njya numva bamuvuga. Reka nkore ku rutsinga ariko mukandaburiza. Akumubwira azazanye ikintu. Ego ko arabizi nawe. Haro we mapumbu ya baba yako nataka Subaru. Nyarutse gira kozana akajagari mu bakiriya. Nkaho tuvugiye aha ngaha baraje. Akira aho. Akira ariko man. Hamwe utaza kumbera nk'iriya Karitasi. Ngiye kubakatamo. Ariko ubundi wowe uranabizi. Tugihura nawe urabizi. Oya mba mbizi yuko ingoma ngomba kuzicyura. Umwaramutse neza. Oya erega rero. Ese mani kicyo kijiyi cyawe se kitanga. Ntago gitinda man. Ubwo nacyo kiba kituruka kure. Kiba kibanza kugira. Ariko mujye mwihangana. Kirimo kirita. Iki ni cyo meze bite? Niki? Ni sawa. Yes. Niki? Wemfuye uruhe? Ni za. Yebana. Meze bite sha? Meze bite sha? Ntago bimeze. Ariko urabona. Muvugane nyine mujyana amahudu nyine bite ku majiga. Ari mfite arindwi sibyo. Gira gake arikumva. Isumbe titumuzana kureba no bakirisi. Nyine jewe ubundi imizigo yanjye kuntu ibihagaze birimo ndani. Baburetse nyine. Ese ushaka fege n'impuza na Subaru 4. Sha fuyuru wabaho uyu munsi unkoreye umuti. Buci. Amafaranga rero ni kuri phone. Kode ntuyizi se. Akira byama. Igipeti nanyaruka umunsi. Yego mwana ikijyango. Nuko rero mfuyuru. Ubwo rero ngiye yikomereje. Urumva nyine ubu ngubu ujya kubafata ara ku muhanda ariko barahari bakakaye. Ahandi ni kuki? Ahandi ni kuki? Kuri phone. Kandi ngera nyine kode yageze. Komeza nabi. Ukuntu bimeze mwabacama. Shaka tujye gufatira ino Subaru uko ndabona ni nini umve mu mahumbezi. Ku kiro. Mba rero sha. Mbasi. Kiro rwose. Mubizi se ko ngenda umucuruzi. Ubwo ngiye hari abandi ngiye gufata. Mushatse mwamwisubiriye amahudu man. Tazajya mwite. Nari bimana iki? Nari bimana iki byago. Tazajya mwiteza bari abakobwa. Mufatireho man. Nanjye nkomeze mbafatire hano. Simfe ngo nuko ncuruza. N'aka kazi ndimo mbona katazanampira neza. Ariko wabyaye umukobwa we se nkaziriya ko ari inoge uriya mwana nuriya mukobwa we ha nzayibaragezemo ariko mwebweho kanigende.